ikoroteje no kuyitangira twararebye dusanga ntago twemerewe kwakira abafana muri stade kandi abafana bashaka ikipe yabo yari Bugesera ni ikipe y'abanyarwanda ni ikipe y'u Rwanda turabotse ni gute twakora akantu byibuze bake bashoboka bakaza kuyibona tugereranyije abantu bazana muri stade ubundi ntago barenga 10,000 ariko kuva Bugesera kugera hano bayibonye ngira ngo barenga 50,000 cyangwa 100 so urumva ni bumwe mu buryo twagerageje kugira ngo byibuze abantu umve ko babona ibyishimo by'ikipe yabo ubundi abadamu nkamwe mufatire iburyo abagabo natwe twiyaranje ariko dusenge turebe ko twabona amanota 3 niyo mpamvu urugendo rwo kuva hakurya hari wakurikiranye kugera hano kuri stade ubonye ko wakurikirana n'abantu benshi dushimira n'abamotari dushimire abafana b'abashyushya rwama n'abandi babigizemo uruhare twebwe uruhare rwacu rwa rurunguru ibisigaye no kujya kureba ku mateleviziyo ubundi tugomye tugasenga Imana twareba ko tubuza kubona amanota 3 turashimira ngira ngo n'ubuyobozi bwa Ferwafa rwa Afrika ko nabo cyo gitegeko twarakibaye baracyumva ariko kigaragaye nuko abanyarwanda bakunda ikipe yabo ku buryo rwose niramuka inatsinze tugize Imana igatsinda hari byinshi byakurikiraho none bya karasisi kugira ngo twishimire insinzi y'uno munsi